nababwiye ukuntu urumva nabahaye ubuhamya bw'ukuntu nahetse igipupe nabahaye ubuhamya bw'ukuntu ntajyaga njya mu bintu byo guterura umwana nabahaye ubuhamya bw'ukuntu umuntu twigize kujyana mu we ako kantu menya ntarakavuze umuntu umwegize kuza nakundaga guhinga noneho nkunda guhinga ndamubwira ntuze kuza ngo ibigori abone ibigori bikundwa n'abantu benshi noneho ageze mu murima asanga ikigori kitahetse n'ukuri pe yari umumama w'inshuti yanjye noneho arambwira kweswe nkundebera kino kigori cyari kiri munsi y'igiti cy'avoka bigaragara ko avoka kibangamije noneho aravuga ngo mbege kigori kiza ngo ubuko kuki kigori cyabaye iki ngo kuki kitahetse nk'ibindi n'ukuri reka nkubwire narahubwo ngo dukore anniversaire y'imyaka 10 tumaze tutarabona urubyaro urumva anniversaire ukuntu imeze naramubajije nti se turayitumiramo bandi arambwira ati nawe urabyumva nta muntu ufite umwana uraba muri muntuza muri ibyo birori urayobora gahunda nta mwana arabafite abatumirwa bose ibyo nibyo turaganiraho urumva nihungabana nihungabana ariko nyuma yaho imana yantumyeho abantu irambwira ngo ni reka nkubwire fide kutagira umwana ni igikomere gikomeye narababwiye ngo kiruta ibindi bintu byose ku buryo ufite iyerekwa ukaba ufite iyerekwa ry'uko bizagenda imbere yawe ijambo ry'imana ryaravuze ngo kigira imana imana ni uko ukinga imigambi yayo iramutse ikinguye imigambi yayo ukabona ko uzagera igihe uzashaka ukabona iki kibazo kirakugwiriye uzi ko utava no mu rugo wakwigumira iwanyu niyo mpamvu rero mbabwiye ngo bafite ibikomere bikomeye noneho muri ibyo bikomere hari igihe umuntu abura iki imana idufashe kandi imana itugirire neza ikindi wavuze ati se bagiye bakomereka no mu nzu y'imana barahakomerekera ubureka nkubwire niba hari ikintu cyaduhungabanyije na n'uyu munsi kandi abantu benshi barakimbwira kuri kumwe iyo ubwiye umuntu nyuma y'iki kiganiro twakoze mu cy'ubuhamya iyo ubwiye umuntu ngo imana izakugirira neza humura imana iravuga igakomeza ahita akubwira ati ntuka ndagusuje inshuti ya SINAI TV by'umwihariko ufunguye iki kiganiro nizere ko umeze neza nizere ko ufite ibihe byiza ahuri kandi nibyo duhora tubifuriza mu by'ukuri ko mwaba mumeze neza mugira ubuzima buzira umuze mugira amahoro mu byo mukora byose kandi bikaba bishyigikiwe n'imana iryo niryo sengesho ryacu rya buri munsi turagushimiye rero ko ufunguye iki kiganiro kandi mu by'ukuri ugiye kungukamo byinshi turahamanya n'umwuka w'imana ko ugiye kunguka ibintu byinshi ni SINAI TV niba ari ubwa mbere uje ukandi subscribe cyangwa se sabone kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu buri munsi ugumane natwe rwose aha ngaha ni heza hari byiza bigukwiriye bijyanye nawe nitwa Fidele Gatabazi turi kumwe n'umubyeyi twari dukumbuye kuko ntabwo ari ubwa mbere aje aha ngaha umusangwa kuri SINAI turakwakiriye mama urakoze cyane imana ibahe umugisha umeze neza ndashimira Imana uko biri biruta mbere uko biri biraruta mbere Imana ishimwe ko Imana yakoze ibikomeye twongeye kukubona ufite ubwiza budasanzwe noneho kandi koko nk'uko bivuze nyine biraruta mbere amen duha Imana icyubahiro ku bwawe ko Imana ishimwe biruta mbere bakwita rero mudogo nibyo abantu bamenye cyane ariko urasubira nk'amazina yawe hari abantu batayibuka haleluya haleluya ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Imana ishimwe twongeye guhura kuri SINAI tutishwe n'ibyaha iryo ni ishimwe rya mbere iby'Imana yakoze Imana ishimwe nk'uko babivuze nitwa Nyirigira Florentine ku izina cyane munziho abantu benshi ni mudogo Imana ibahe umugisha turakwishimiye cyane Florentine cyangwa se mudogo cyangwa se mama baraka mama baraka nange kuvuga mama bahati ariko uri nyina w'amahanga urumva uri mama w'abana benshi na bahati n'umuhungu wawe amen nange ndi umuhungu wawe n'abandi amen turakwishimiye rero tujye kuganira mbere yuko tuganira turabanza dusenge Imana waje hano utanga ikiganiro utanga ubuhamya bw'ukuntu Imana yaguhaye urubyaro nyuma y'imyaka 14 kandi uyu munsi ugarutse n'ubundi kuvuga imirimo y'Imana ugarutse gutanga impuguro ugarutse kugira ubuvugizi ukora none turacyari muri uwo mujyo w'abantu bamaze igihe kinini bategereje urubyaro nibyo turi bugende twinjiramo ariko ibyo turi buganire byose reka tubanze dusenge Imana kugira ngo abe ariyo iba umuyobozi w'iki kiganiro karibu no gusenga
Mana data twese uri mwijuru mu izina rya Yesu turagushimiye kubw'imbaraga zawe zitangaje tugushimiye ko waturinze imisi yose itambutse wagize neza warinze bene data natwe turinda warinze abantu bose manu habwe icyubahiro turagushimiye rero ko watugiriye neza ishimwe rya mbere nuko twogiye gura tutishwe n'ibyaha turagushimiye twahuye na byinshi bitandukanye ariko ntiwemera ko satana avugiriza impundu kutunesha utanga ingabo nyinshi zirapfatwe tubaho izina rye rihabwe icyubahiro bityo rero turi kuri SINAI TV turasenze kugira ngo ukuboko kwawe kubane natwe muri iki kiganiro dusengeye umuntu wese urafungura areba iki kiganiro umwuka wera mwisha muzeho kandi imbaraga z'Imana zimubeho kugira ngo abashe kunguka natwe tugirirwe umugisha n'Imana ukuboko kw'Imana isumba byose kuduhagarikire dutangiye iki kiganiro ndetse tugishoje ndetse nabaza ushobora kuba ufite abana ukagira ngo ni ibisanzwe hanyuma kana kitwa Beni nako karavuga ngo ni iby'imbaraga z'Imana jumenya ko kuba Imana araguhaya abana ni iby'imbaraga bityo rero imbaraga z'Imana zerekanire muri wa muryango ubahumuriza uti natwe tubari inyuma akawabonye cyangwa se abantu babyakiriye gute twebwe dufite ko twabonye abantu babyakiriye ariko nawe ubwawe harabaguhamagaye harabakuvugishije nibiki wabonye bidasanzwe murakoze cyane Imana ibaho umugisha mbere ya byose mbanje gushimira Imana so umwami wacu Yesu amen ko yaturinze akabana natwe Imana ishimwe hari byinshi byari guhitana ubugingo bwacu ariko Imana iraturinda habwe icyubahiro by'umwihariko shimira Imana nkuko mubivuze nyuma yo kuvano nubwo nari ndwaye nakomeje kurwara ariko ndashimira Imana aho igereje ikora mu gihe ngitegereje igisubizo cyayo kiza gukira burundu mbaye nyishimiye mufatanye nanjye gushima Imana Imana ishime Imana ihabwe icyubahiro ku bwa byose nta kimana ikorera guhomba nkuko nkunda kubibwira abantu ndabashimiye natanze ikiganiro Imana ingiriye neza Imana inkoresheje cyane ko nari numvishijwe iry'Imana numvaga afite umusaruro mwiza nk'amakuru ufite ku Mana numvaga bibe byiza kandi byarasohoye Imana ishimwe amen n'ukuri narishimye ndanezerwa nasabye abantu komantere kugira ngo bazazishyireho cyane abo nabwirizaga abo nahumurizaga narazibonye cyane numva biranejeje abantu benshi barampamagaye turaganira Imana ishimwe kandi twagiye tubona ukuboko kw'Imana ndagira ngo nkubwire ngo twebwe imiryango iri muri uriya mwanya tuba dufite ibikomere byinshi ariko ndashimira Imana abantu benshi barabohotse baranagize inshuti nyinshi ngira umuryango mugari Imana ishimwe nagize umuryango mugari ngira abantu bitwa bizera kugakira kiganiro twishyira hamwe turasenga kandi ubwere bw'Imana buri hafi yacu n'ubwami bwayo ubwo rero abantu baranezerewe kuba narabibutse bagiye bambwira bati Imana iguhe umugisha uratwibutse rwose numva ari ishimwe Imana yakoze imirimo ikomeye Imana yarakoze hari nk'ubuhamya nk'abumwe bw'umuntu umwe yenda waba warakozweho cyangwa se haba hari ikintu cyahindutse kubera buriya buhamya watanze nawe utegereje urubyaro ni benshi barahari benshi hari umumama umwe twaganiriye nyuma y'ikiganiro wahoranaga marira we yasanze no mu rugo yakoze uko ashoboye kose asanga mu rugo turaganira yari umumama ufite agahinda kenshi ahorana marira ariko ubu ngubu yarambwiye ati nariyakiye urumva nk'umuntu twaganiriye noneho imbona nk'ubone twaraganiriye tubivi muzi nari mfite umwanya hanyuma Imana imugirira neza ndayishimira ubafite umunezero ategereje Imana kandi afite iki ibyiringiro yari yaratakaje ibyiringiro urumva ni ikintu gikomeye cyane hari undi mubyeyi nawe w'iburengerazuba nawe wari ufite ikibazo afite amahoro mu rugo makeye afite amahoro makeye yambwira uko intambara zimeze akambwira ati nsengera gutya na gutya ariko kuva iki kiganiro cyabaho urumva twakoze akantu urubuga duhuriraho ku bantu benshi babisabye nuko bashyira ku rubuga rwitwa bizera urwo rubuga rero bashyizeho rwitwa bizera nabo umuryango wabo waraje ujyamo ugiyemo arafite ibibazo mu rugo ariko tugirirwa neza n'Imana yuko yabohotse nta makimbirane mu rugo ari hari ubu ngubu kubera iki iyo umuntu ajeho umaze umwaka umufite ikibazo cyo gutegereza urubyaro wararambiwe uhura n'ufite imyaka itanu ugahura n'umaze imyaka icumi bityo ariko iyo ari mu rugo wenyine mu buzima busanzwe abazi ko ari we wenyine
ubwo rero urumva baratuganiriza umugabo we tukamukunda akatubwira ati nagaruye ibyiringiro dutegereza Imana ubu ni usigaye ubwira abantu imirimo Imana yiteguye kudukorera urumva ni inyungu y'ukuri n'abantu benshi bagiye bagira ngo umugisha bakambwira ko rwose bameze neza Imana ishimwe ko umusaruro uba wabonetse kandi nawe ufunguye iki kiganiro niba uri kuri uwo musozi uri kunywera kuri icyo gikombe cyo gutegereza urubyaro ndaguhamiriza neza yuko Imana iracyakora nawe yagutabara kandi kwizera kwawe kugumeho ntucike intege yaba imyaka myinshi yaba mikeya Imana iracyakora mudogo rero nyuma y'imyaka 14 utegereje urubyaro Imana iraruguha ubuntekereza ko umaze imyaka 7 ubonye umwana nibyo yego aha Imana yakugize umubyeyi ubu ngo ufite abasore babiri nabandi bana benshi cyane fite umusoro ehe nyina w'amahanga nyina w'amahanga ariko mu nda yawe ufitemo babiri umuhungu n'umukobwa eh n'umuhungu n'umukobwa nabandi bimfubye ndera yego Imana ishimwe cyane ugira gutya rero wandika igitabo ariko wazanye uyu munsi igitabo wanditse gikubiyemo ibiki murakoze cyane nkuko mubivuze murareba hano igitabo mfite ni igitabo nanditse nyandika nkurikije uko natanze ikiganiro abantu benshi bakampamagara abantu benshi bakangezaho ibyifuzo abantu benshi tubiganiraho cyane bakambira ibyifuzo hari ukuntu umuntu akubwira icyifuzo ufite ukabutagikemura rero numvise ngize umutwaro ndavuga ngo reka nandike iki gitabo ndacyandika mu mashuri yanjye ya primaire fite njya numva bavuga ngo abantu ngo banditse ibitabo bagraduate ntabwo ntajya mbivuga mu kinyarwanda nawe nsirire nawe uje kudefanda igitabo wanditse cyane rwose nyuma yuko ntanze ubuhamya hanga nyuma yuko ntanze ubuhamya nanditse igitabo icyo gitabo nanditse kiravuga ngo wirira wihogora wirira wihogora ntekereza yuko imiryango yanjye yacu reka ariko mbivuga kuko nanjye ndakibona aho hantu tuba turi mu marira menshi kandi tuba turi mu bwigunge tuba dufite ibibazo byinshi twibaza byinshi ku bantu twibaza byinshi ku Mana ariko naranditse ndavuga ngo wirira wihogora utekereza ko tugiri kuri uwo mutwe w'igitabo byoroshye kubwira umuntu uri muri ya situation ngo wirira wihogora birashoboka cyane birashoboka cyane icyambere nuko dufite Imana dufite ibyiringiro bifite ubugingo kandi birashoboka ko ijambo ry'Imana ravuga ngo kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwa kimpundu zikavuga n'ukuvuga ngo kurira kwacu si ukwiteka ryose hamwe nibyo rero ushobora kurira umunsi ejo ukagira gute birashoboka ko uyu munsi uri kurira ariko ndakubwiye ngo wihogora ejo uzaseka amen amen hanyuma intego yacu ni igira iti njyewe nawe babyeyi muryango bakuru b'amadini mugongo mugaru duhetse Rwanda isi yose muri rusange twese hamwe duhaguruke dufatanye ihohoterwa rikorerwa abantu bagitegereje iki urubyaro bw'iki gitabo cyanjye ku mashuri yanjye make ya primaire njyewe nawe babyeyi muryango bakuru b'amadini mugongo mugaru duhetse Rwanda n'isi yose twese hamwe duhaguruke dufatanye kurwanya ihohoterwa rikorerwa imiryango itegereje urubyaro twagiye rero tugiye guhera kuri njyewe nawe wari ushatse kuvuga iki murakoze cyane njyewe nawe ni ijambo ritoya ry'amagambo atatu ariko ririmo ibintu byinshi bikubiyemo icya mbere naranditse ngo njyewe nawe twebwe nyirurugo njyewe mugore nawe mutware wanjye hari igihe urabona nashatse kuvuga ibintu byinshi bikubiyemo ariko nashatse kugira gute nashatse kuvuga ko tugiye kutugomba kugira gute tugomba kubana tukagira gutyo tugahuza iyi miryango ntabwo ari yose ariko imyinshi usanga habamo amakimbirane mu ngo zabo urugero nk'ubu ngubu kuba tumaze iminsi imyaka tutadutegereje urubyaro
urabona hari igihe umuntu umwana anirwa kwihangana bikaba ngombwa ko umugabo agaca inyuma y'umugore cyangwa se umugore agaca inyuma y'umugabo akajya gushaka mu rundi rugo rero ikintu nashatse kuvuga nashatse kwihanganirana njyewe nawe ni ibintu biba bibabaje cyane ariko byabonerwa iki igisubizo impamvu wenda mbihereye imuzi iyo tugiye gukorana ubukwe iyo tugiye kubana iyo tugiye kurushinga usanga dukundana mwisi cyangwa se kubataragira mu bindi bihugu mu Rwanda haba harimo abakobwa benshi akaba ari wowe mukobwa baruta ukaburuta abakobwa bose bo muri iki gihugu cy'u Rwanda ariko mbivuga hakaba abakobwa benshi bagushatse warangiza Fidel ukabanga hanyuma ukagira gute ukampitamo njyewe Florentine nanjye Florentine mbafite abasore benshi bandambagije nkabanga narangiza nkabona mu Rwanda rwose abasore barimo ndetse no kwisi ari wowe Fidel igize gute nishimiye iyo tubanye rero Imana iradushyigikira hanyuma tukabyemeranyaho twangiza tukajya mu babyeyi kubivuga n'amategeko yewe n'itorero hanyuma bikaduhesha umugisha hanyuma tugashakana rero igihe kiragera urubyaro rwatinda reka mbivuge gutyo ugasanga habayemo amakimbirane kwihangana nagira ngo mbwire aba bantu bakomere urukundo rwabo rwa mbere barukomeze Imana izabarengera we guca inyuma y'umugore cyangwa se ngo ugende uca inyuma y'umugabo ahubwo ni mwihanganirane muhuze mwirengagize ibindi byose mutegereza Imana nubwo byaba bikomeye cyangwa bimeze gute nta kintu Imana idashobora nagira ngo mbanze mbubake mbabwire ko Imana ishobora ibintu byose yabaho umugisha kandi bikemera itangira ry'umuntu ryaba rito ariko mu maherezo ye akunguka cyane Imana yakugirira neza icambira nagira ngo bakomeze bubaka urukundo niba hari umugabo wataye umudamu we kubera iyo mpamvu yongere yibuka uko yamushaka yongera ukumbuke fiancée yabo yongera mugirira umutima yongere yibuka aho yavuye akagwa hanyuma bongere bumva ku muryango nicyo nashakaga kuvuga kuri njyewe nawe ubwo ni hagati y'abashakanye bombi hagati y'abashakanye hanyuma nkiri kuri njyewe nawe navugaga umuturanyi iyi miryango murabizi bene data nabahaye ubuhamya kuko namaze iki imyaka 14 nta rubyaro mfite muri icyo gihe cyose nagenze urugendo rurerure hari ukuntu muba mumeze neza mu rugo ugasanga abantu bo hanze babigizemo uruhare nabwiraga njyewe nawe wa muturanyi we wa muvandimwe we wa muntu uri hafi na kure we njyewe nawe ntitukagira uruhare mu gusenya iki umuryango hari igihe ubona bibaniye neza ugasanga ubwiye umugabo atari kuriya mugore udafite umwana umutunze kubera iki araguhombye uriya ntacyo akumariye wamwiruka ukabigira ngo tukabishyiramo imbaraga kandi ubivuga Imana baramuhaye iki umugisha afite iki urubyaro Imana baramugiriye neza nubwo natwe ntabwo Imana ibitwanze nta nubwo Imana ibaratuvumye nkuko abantu benshi babyibwira ahubwo nuko Imana isaha yayo ibitaragera mu gihe rero umuntu ategereje wowe nanjye njyewe muturanyi njyewe shuti yabo wowe usaba abantu koresha uko ushoboye uri ubwere bw'Imana uririmbana nabo ugendana nabo cyane rwose wowe mukorana wowe mugendana wowe musangira wowe ubasura ndakwinginga kugira ngo Imana igukoreshe iby'ubutwari Imana ikubabarira ahantu hose wagize uruhare mu gusenya umuryango umeze nk'uyu izo mbabazi turazigusabiye ariko ukimara kubona iki kiganiro iyunguremo imbaraga wiyongeremo agatege hanyuma noneho ushaka icyakubaka uyu muryango kubahumuriza kubafasha gutegereza Imana hanyuma Imana itugirire neza kugira ngo twirinde gukomeretsa iyi miryango bifite ibikomere byinshi kandi bitewe n'iki n'abantu mu byo ubabwira mu buryo bavuga bakabyumva bikabageraho kandi kurinda ubwere bw'Imana kuri wowe n'iki hari indirimbo Dominique Nick yaririmbye aravuga ngo mu buzima ngo Imana ijye idukorera ibintu ngo tukumva ko ari ngombwa ko bibaho ngo ntitumenye ko ukagira ngo ni ibisanzwe ushobora kuba ufite abana ukagira ngo ni ibisanzwe hanyuma kana kitwa Beni nako karavuga ngo ni iby'imbaraga z'Imana jya umenya ko kuba Imana yaraguhaye abana ni iby'imbaraga bityo rero imbaraga z'Imana zerekanire muri wa muryango ubahumuriza uti natwe
tubari inyuma muhumure ubafashe kwizera ubazamure mu kintu cyo kwizera aho kugira ngo ugire imbaraga zo gusenya uwo muryango ahubwo ugire imbaraga zo kububaka nje nawe nje mugore nawe mugabo ndetse nabandi bo ku mpande dufatanye kugira ngo tugire uruhare mu kubaka umuryango tukiri kuri nje nawe mudo mu byukuri biragoye kuri iyi miryango hari uburyo ushobora kubyara we ntaze kuguhemba cyangwa se ntaze guterura umwana akavuga ati ninjye guterura umwana wabandi baravuga ngo iki noneho bikaba ngombwa yuko urumva ku mpande zombi ari nje wabyaye nkagira ubwoba cyangwa se nkatinya kumubwira nti ngwino hano mu rugo uterura umwana cyangwa se ukora ibi nibi ukavuga uti ntari bubyemere nawe ubwe kandi ugasanga afite cya gikomera akavuga ati ninjye mu rugo rwa Fideli guterura umwana aravuga yuko yenda hari ibindi nzanye umwana narwara baravuga ko ari njyewe nabigeze mu ruhare ibintu nk'ibyo ngo cyangwa se mukajya nk'ahantu ugasanga kuvuga uti nitwa Fideli mfite abana babiri ndi umugabo biguteye ikibazo uri kumwe na wa muntu udafite umwana cyangwa se ukabivuga wumva ari ibintu bisanzwe we akumvura mukomerekeje akavuga ati njyewe ndavuga iki ko biri buntera gahinda aho ngaho watanga nama ki mu byukuri murakoze cyane imana ibaho umugisha umbajije ikibazo cyiza kandi cy'ingenzi Fide ntago biba byoroshye nababwiye ukuntu urumva nabahaye ubuhamya bw'ukuntu nahetse igipupe nabahaye ubuhamya bw'ukuntu ntajyaga njya mu bintu byo guterura umwana nabahaye ubuhamya bw'ukuntu umuntu twigize kujyana mu we ako kantu menya ntarakavuze umuntu mwegize kuza nakundaga guhinga noneho nkunda guhinga ndamubwira ntuze kuza ngo ibigori abone ibigori bikundwa n'abantu benshi noneho ageze mu murima asanga ikigori kitahetse n'ukuri pe yari umumama w'inshuti yanjye noneho arambwira kweswe ngundebera kino kigori cyari kiri munsi igiti cyavoka bigaragara ko voka kibangamije noneho aravuga ngo mbege kigori kiza ngo ubwo kuki kigori cyabaye iki ngo kuki kitahetse nk'ibindi n'ukuri reka nkubwire narahakomerekeye abibona ndangije ndagenda fata cya kigori do ndaza ndakiyambira ndamubwira nti reka nkubwire iki kigori cyihorere ni kigenzi cyanjye ndavuga nti uri inshuti yanjye rata ndamubwira nti none se abandi babyara turihe reka nkubwire yararize arababara ntabwo yaragambiriye kunkomeretsa hagataho ni byinshi byagenze gutyo urikumva nababwiye ukuntu nabaga muri korali bakwakira abantu nk'uko twakirana nkumva njyewe bababyeyi njyewe nkumva bavuga ngo abagore nibahaguruke kandi ari njyewe ndurimo udafite iki umwana kandi batagambiriye kunkomeretsa ariko ibyarangije ibyo byose imana yageze kuntumaho abantu irambwe ni ukuri tuba turi mu kazitiro Fide sinkubeshye tuba turi mu kazitiro tuba turi mu bwihebe tuba turi akenshi numvaga ashaka kwiganirira n'abantu bafite ibibazo duhuje ibibazo gusa sinakubwiye umuntu uzi umumama umwe twari inshuti yarangiza akambwira ngo Florentine ngo ariko tuzabaho tudakoresha ibirori ngo ngwino dukore anniversaire y'imyaka icumi tumaze tutarabona urubyaro urumva anniversaire ukuntu imeze naramubajije nti se turayitumiramo bandi arambwira ati nawe urabyumva nta muntu ufite umwana uraba muri muntuza muri ibyo birori urayobora gahunda nta mwana araba afite abatumirwa bose ibyo nibyo turaganiraho natwe twisekere duserebure ko natwe imana urumva nihungabana ariko nyuma yaho imana yantumyeho abantu irambwira ngo nimbabarire mu by'ukuri nta kubabarira nari mfite rero inama ku kibazo kizumbwiye dufashijwe n'imana dufashijwe n'umwuka wera kadusaba imana idushoboze n'ukuri ntabwo biba bikwiriye urumva iyaba nari ngize gute iyaba nari mu buryo bw'umwuka ntabwo nagakwiye gukomereka uri kumva inama nagira iyi miryango nturaba nk'ubu ndi kuvuga gutya ubu kubera ibikomere hari n'umuntu uri kuvuga ati vugire sha mudogo wewe imana yaguhaye umwana ntabwo biba byoroshye ariko reka mbasabe gusa nubwo byagendaga gutyo naragendaga mu rugo nta wamenyaga ko mfite icyo gikomere nkarira nkaborogera imana nkabwira imana nti imana ndengera mbabarira ndifuza ko iyi miryango yakwiremamo icyizere mu magambo make ikigirira icyizere ikintu cyose kivuzwe ntikidutere iki igikomere urabona Fideli reba nk'ubu ngubu
muri karitsi hari abantu batazi ko nitwa nyirigira Florentine bazi mudogo cyangwa se bakabanzi kuri iki uba abantu benshi basigaye bamamagara mama baraka urabona ko hari gihe umuntu rwose ujya ahantu bakavuga ati se Florentine nuwahe agahita avuga ati mama baraka ntabwo wabwira abantu ngo bareke kuvuga ayo mazina twese niko nibyo bintu byeze n'ugenere ryo kwipresenta uti nitwa mama baraka uwo muri kumwe utegereje urubyaro aravuga ati nge se ubundi avuga ngo cyagahita atahakarira cyangwa ukabura mukomerekeje mu buryo nawe ubwa utazi udashaka ndabinginga mbingingira mu mwami wacu Yesu Kristo Imana izatugirira neza Imana izadufasha izaduha urubyaro ariko nabo ndabasaba kugira ikintu cyo kwiyakira ndabizi n'ukuri pe ndabizi ntago byoroshye ariko ndabasaba ikintu cy'iki cyo kwiyakira niba umuntu anabivuze ntukaje uhita ugaragaza umubabara ko kanya uri kumva ntukaje ugira gute muri karitsiye wenda n'ijya abantu banyibagirwaga ariko sese nabahaye ubuhamya bw'ukuntu batantumiraga nkishyiramo ko nta rubyaro mfite kandi ndagira ngo uwo mu yandi magambo twige neza twige tube mu ishuri ry'Imana ryari neza kugira ngo tubashe gushyikira iby'Imana naho ubundi iyo umuntu ari mu kazitiro ntago ubwami bw'Imana babo muri hafi mu maganya mu gahinda mu mubabaro ntago babyoroshye rero ndagira ngo biyakire tujye duhura ikikubwira icyo kintu rwose bene data barabizi n'inshuti zanjye barabizi ndabakunda fide barabizi ngira umutwaro wo kubasengera buri wa kabiri nkaba imbere y'Imana asengera imiryango nk'igikomere nanjye nigeze kugira ariko uzarebe urabona abantu benshi basigaye baba mu matsinda ariko wenda nawe matsinda abaho ntago mbizi nababwiye ko nduworoheje sinjya ngera hirya no hino ngo mbibashe ni ukuvuga ngo nta tsinda ribaho niyo ryabaho ntago ndabona rihurira mu bindi bikorwa nk'ibi nk'uko wenda ababana n'ubumuga babikora nk'uko wenda urubyiruko rubikora biterwa se n'iki biterwa no kutiyakira ugasanga abantu baba mu kazitiro kandi ndagira ngo mbasabe niba turi kuganira turi babiri birashoboka mujye mureka njyewe nawe dufite ikibazo turi ya miryango mujye mureka dusenge nitumara gusenga dusaba ikintu twakora kugira ngo ubwami bw'Imana buze hafi yego buze budusange buze budusure reka mbabwire ntitugahure turi kuvuga tuti gutya na gutya umuntu yankomerekeje gutya na gutya umuntu yambabaje nuko ari ishuri urimo nuko ari ishuri urimo nurirangiza byose bizagira gute bizibagirana nk'amazi amaze gutemba ariko twere kugira gute twere kuganira ibintu bituma Imana yababara ubwo se ko nabaga muri uwo mwanya wo kuba ntafite umwana ko Imana yantumyeho abantu ikambwira ngo nimbabarire nuko kutababarira byanteraganyaga n'Imana nuko kesha twabaga twibereye mu kazitiro cyo kugira gute byo kumva twaratawe byo kumva nta kintu na kimwe bikitumariye ndagira ngo mbagire kugira ngo iguhe umwana irakubwira ngo babarira kandi mu byukuru kibabaye ntibabaye ngereka nkubwire fide uzi uko ni Imana yambabariye se ishuri imwe ihora itweza buri munsi ndagira ngo ngutangarize ko nari nzi ko ndi umuntu uzabyara nimara kubyara kuko nari nizeye amasezerano y'Imana singira umuntu nk'umwana wanjye nari naravuze ni ukuri ibikomere reka mbabwire iyo umuntu ari mu bikomere akaba mu kazitiro ni ukuri Imana igituba hafi kandi iyi miryango ni inkundire bene data bakundwa nshuti z'Imana wowe muryango nkurikiye kuri SINAI TV ntabwo nkwanga ahubwo ndagira ngo turebe ikintu cyose cyatuma duhendahenda Imana ikaba bugufi bwacu twaba tukiri kuri njye nawe hari abantu nanone bagira amagambo mabi mudo cyangwa se bagakora ibikorwa byo gusesereza umuntu uri muri iyi situation yo gutegereza urubyaro abo nabo wabagaruka warubwiye abantu biyakire ariko nanone no kuri hari abantu babi muririmba na muri korari ugasanga ntari kuguha umwana we kuko udafite umwana hakubwira nk'urwo rugero rw'ikigore kitahetsa ari wowe washaka kubwira tarivuga ngo ni impanuka imubayeho hari abantu nabo bateye gutyo bakomeretsa abantu rero fideli iyo umuntu ari mu ishuri ry'Imana yiga ibintu byinshi Bibiliya yaravuze ngo si umwanzi wangize ibyo ijambo nkunda kurivuga mba narabashije kwihangana narabwiye ngo tuba turi ku kibuga umuntu wese ushaka kwitoza twitorezaho ariko ndagira ngo mbwire aba bantu njyewe nawe muturanye
Imana icyubahiro kuko Imana ibaraguhaye umwana uvuga uti nanjye ntacyo natanze reka ngire gute nubahiye imiryango nababwiye uburyo kibajyaga bampamagara mama zero baravugaga ngo bakabivuga nkabyumva najyaga ubu bavugaga ibintu byinshi bikomeye n'ibitatinyuka kuvugira kuri Sinai cyangwa ku yindi televiziyo yindi ariko umuntu akihangana ndagira ngo mbwire iyo miryango Imana yagiriye neza igaha umugisha bakagira iki abana mujye mwubahiye imiryango ntimukabakomeretse bene data ntimukababwira amagambo asharira nigize wenda ndibuze kubivuga ngeze ku babyeyi sinigize mbabwira umuntu umubyeyi nyirabwo yabwiye ngo Imana yamuhaye abuzukuru ari ihene yabyaye kurumva ni ikintu kiba gikomeye ni ikintu kiba giteye agahinda uri umubyeyi rero ndagira ngo mbasabe iyi miryango nabi Imana yagiriye neza kuba Imana itaraduhaye abana ntabwo ari ukwitwanga ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanire muri iki muri twebwe Imana idufashe kandi Imana itugire neza nagira ngo mbagire inama yo kuba bugufi bw'iyi miryango birinda amagambo y'iki yo gukomeretsa yego turi kuri iki gitabo wirira wihogora twari tugiri kuri nge nawe noneho tugeze kuri babyeyi miryango Imana idufashe kandi Imana itugire neza ngo ni miryango y'iyi miryango nyine yitegereje urubyaro nandika babyeyi miryango wenda njyewe icyo ngicyo nagize gute Imana yangiriye neza imiryango y'iwabo umutware ntabwo yantesheje iki umutwe narabibabwiye hanyuma ngiye ku ruhande rwanjye nta miryango nababwiye ko nabaye impfubyi nkirera nkajya niragira nkicyura ntawari kuntaho igihe yo bundi nifashizwaga no gusenga nakumva ku maradiyo bari gusengera kwa kundi babwa bati fata ikiganza ushyire ku nda yawe nka profita ngavuga nta babyeyi bari kunsabira urubyaro nkabafasheho ariko ingo nyinshi reka nkubwire fide buriya niba hari ibintu bibaho gutegereza urubyaro warutegereza ukarindira nkuko umukobwa abaho agategereza umugabo nkuko umuntu abaho ari umukene agategereza ko Imana yamukorera igitangaza twirengagije ko rwose umuntu ashaka abashaka iki kwagura umuryango ariko niba hari ikintu gituma iki kigeragezo kitubihira kikadutesha umutwe kikenda kuri komantere bashyizeho hari abantu bagiye bavuga bati ubundi twakihanganye ariko amagambo niyo duca intege akenda kudusaza sanga baramukazi bawe nyoko bukwe bajya batesha abantu imitwe bakajya babazengereza bakumva umugabo atahaha mu rugo uzi ukwiye imiryango hari imiryango ifite iki kibazo umuhungu adashobora kurya mu rugo rw'umugore akajya kujya kurya iwabo iwabo bakamubwira bati ujye uza kurya hano igihe nikigera azijyana ntawe umujyanye reka nkubwire babyeyi beza rwose muba mudukuriye muri inararibonye ariko niduhura n'ikibazo ntimukaduha kato cyangwa ngo mudushakire ikintu kigeze gute cyatuma n'ijuru mana yanjye uzi ko ijuru uri impande ivuze umuntu uri muri icyo gihe nta bugingo yabona kubera iki abari mu kazitiro kamaganya n'agahinda tuko Imana warambeshye unteje abantu yivovota mu buryo bukomeye cyane kandi babyeyi nk'uko nabivuze kuri njye nawe umukobwa baragiye kumwerekana hehe mu babyeyi bakamushima umukobwa agahita ahanyira buko impano na sebuko akamwambika ingofero n'inkoni hanyuma akaberekana imiryango ibibizi rero wasanga bageze muri iki kibazo ugasanga imiryango irabagoye imiryango igafata abo bana ikabajyana mu bapfumu mu bigirwamana ntabwo biba bikwiriye ahubwo bakwiye kubazana kuri Kristo umuntu ntekereza ko ibintu by'abapfumu mu gihugu cyacu bigenda bicika nubwo hari aho bikiri ariko tuzi ko hari Imana mu ijuru ikora ibikomeye n'ibitangaza ugasanga barabafashe babajyanye mu bapfumu nk'aho babahaye imbaraga zo gukomera ku Mana nubwo bari bibereye ku Mana ugasanga bagize gute babakuyeyo rero ndinginga aba babyeyi kugira ngo bafashe iyi miryango ugasanga umuhungu wawe uramugutse nta mugore urimo cyangwa ukabwira umugabo umugore nta mugabo urimo umugabo udafite urubyaro umugabo utungura umuryango ugasanga rimwe na rimwe baranabaciye akavuga ati ubwo umugabo yabakurikije rwa rukundo twakanguriye ngo ugasanga baravuze bati yaramuroze umugore akitwa umurozi sinzi ibyo yamuhaye Imana idufashe kandi Imana itugirire neza ahangaha nashakaga kubwira ababyeyi
ko bakwiriye kwita kuri iyi miryango ubafashe gusenga ubafashe ubatera inkunga ahubwo ubabwira uti bana banjye bigeze he ese mwarivuje byibuze ubatera n'inkunga bivuze bamenye uko bahagaze imana harya yazakora ibitangaza cyangwa se ubabwira uti nimuhumure mukomeze mukundane nk'ubu hari imiryango irwana umugore n'umugabo bakarwana bikomeye cyane kubera iki uruhare rw'iyi miryango baramukazi bakaza bakakurambagiriza bakakubwira bati fatira uri ahubwo bakabafasha guca inyuma yabo bashakanye ngo bagiye gushaka urubyaro ndagira ngo mbwire iyi miryango n'ukuri Imana idufashe kandi Imana ituganze n'ukuri dufashe iyi miryango wibuke impano yaguhaye yibuke ko yakubonye nk'umubyeyi noneho ikibabaje fide umwana abayaho nkatwe rwose nkanje nagiye msaba Imana nkavuga nti Imana uzanyubakira urugo ko nta babyeyi mfite nahukanye naho nakwahukanirahe umuntu yifite ibikomere byo mu bupfubye umuntu yifite ibikomere by'ahantu henshi hatandukanye yarangiza akavuga ati Imana iranduhuye nubatse urugo yahura n'icyo gishakwe ugasanga ababyeyi baramusenyeye agiye kwangara ku gasozi agiye ahantu asubiye mu rugo tujya tubona ababyeyi benshi bakora akazi ko mu rugo barashatse ugasanga umuntu abuza amajyo ubu ugasanga baramuciye mu miryango urumva burya kuva iwanyu ugasubira ni kuva iwawe ugasubira iwanyu aho uvuka nabyo ni ikigeragezo gikomeye ugasanga ubaye insina ngufi umuntu agira gute acaho urukoma kubera iki kubera imbaraga imiryango ishyira mu gusenyera abana nagira ngo saba ababyeyi bihangane dutegereze Imana ahubwo babafashe kubaka umugabo nakubita umugore umugore uti ntabwo ari wowe gusa hari n'abandi biriho hari n'abandi bagiye babyara bamaze imyaka iyi babahumurize aho kugira ngo babasenyere urugo aha tugeze kuri bakuru b'amadini Imana idufasha cyane iki kiganiro cyangwa se iki gitabo nyandika ntabwo nagiye kure y'ibyo nabaye bo mu yandi magambo nahereye ubusima nabayemo icyambere impamvu navuze ngo bakuru b'amadini buriya musengero bera nabo barakomeretsa se buriya musengero tubamo dutegereje ko ariho turuhukira tujyamo tuzi ko urushye wese kandi nibyo koko twagiye tuharuhukira ariko hari n'igihe umuntu akura ibikomere mu bikomere nagiye ngirira mu nzu y'Imana icyambere narakibabwiye kuri Sinai no ku yandi macano nanyuzeho kutisanga mu muryango w'itorero kabisobanure kugira ngo hatagira unyumva nabi urabona tugira amahugurwa atandukanye abubatse urubyiruko abapfakazi bakagira inyigisho zitandukanye abagabo hakabaho uhagarariye abagabo hakabaho ababyeyi noneho bakabahuza akabigiye bahuje abagore n'abagabo ibintu nk'ibyo ariko nareba nkasanga imiryango nta hantu n'imwe yitabwaho hehe mu madini nkabona nta mwanya kandi si ukuvuga wenda ngo barabafasha ngo babakwiye kwegera iyi miryango kuko ntabwo wavuga ngo iyi miryango izabona ubugingo utana nayisuye ngo umenye ibyiringiro bafite baba bagomba kwitabwaho bwo by'umwihariko erega reka nkubwire iyo umuntu ari mu bikomere aba ari kure y'Imana sinkubeshye kandi ndasabye kugira ngo iri jambo ritagira uwo rikomeretsa n'ukuri iyo umuntu ari mu bikomere abari hehe ntabwo mbese abari mu maganya abari mu gahinda abari mu mubabaro urenze cyane uburi mu bwigunge buriya mu bwigunge satani igendereramo abantu ukumva no kubaho wabireka ukitotomba mana kwari uzi ko ntazagira umwana niki cyatumye nk'umugabo rero aba bakuru b'amatorero abashumba batuyoboye abakozi b'imana n'ukuri bajya badufasha mu bintu byinshi bitandukanye narabakanguriye kugira ngo bite kuri iyi miryango ugende umubaza amakuru umubwira atagira ingiro byawe ni ibihe njyewe mu buzima nabayemo nta muntu wigeze uza wenda ngo aze mu ruhande rw'itora nta n'uwabitinyuka ni ukuri ariko byibuze batuma biyakira bakituma baguka bagatuma bisanga mu bandi bantu uri kumva noneho bakabakura mu bwigunge nk'abantu bafite n'ijambo ry'Imana ukamubwira uti buriya hari umugabo gore witwa Agahinda nubwo nawe aba atabiyobewe
uri kumva hari umugore witwa Gahana yategereje Imana hari Sara yategereje Imana nubwo basanzwe babize ariko iyo bibabwiye nk'umukozi w'Imana wasizwe amavuta Imana ni abantu dukunda kumva batugira inama tukazumvira numva gashaka ko bagira gute baza bakegera ino miryango Imana idufashe kandi Imana itugirire neza ikindi wavuze ati se bagiye bakomereka no muzi Imana barahakomerekera ubureka nkubwire niba hari ikintu cyaduhungabanyije na n'uyu munsi kandi abantu benshi barakimbwira kuri kumwe iyo bwiye umuntu nyuma y'iki kiganiro twakoze mu cy'ubuhamya iyo bwiye umuntu ngo Imana izakugirira neza aho muri Imana iravuga igakomeza ahita akubwira ati ntukambwira abahanuzi abahanuzi we ntashaka umuntu bambwira kubera iki aha hantu ku bakuru b'amadini mba numva ko hari gihe nari namaze kumenya ko hari ishuri ry'iki ry'abahanuzi uri abantu benshi hari ukuntu badahi agacira ibintu bakavuga bati se ishuri ry'abahanuzi banenda kutwigisha uko abahanura buriya n'impuguro zirakenewe hari abantu ibikomere twagiye tugira urumva umuntu akaza akakwaka amafaranga ukayamuha akavuga ati ngende umukozi Imana ndo umuhanuzi Imana yarambwiye ngo isanyumvira mpa amafaranga nkugire kanyarira bitewe na kakazitiro urimo ukavuga uti wende uyu nguyu Imana yaba yamutumye bakwiye no gutanga impuguro kuki kubahanuzi ntabwo babigisha uko bahanura ariko byibuze babaha impuguro z'uko bakwiye kwitwara cyangwa se mu bikomere twagiye tugira ugasanga ijambo ry'Imana riraje umuntu akigisha akavuga ati reka mbabwire ati burya kudafite urubyaro wagize intege nke ntabwo wabyitaye ngo ubihe agaciro ntabwo wabyitayeho ngo usenge wemeranye ni wareba ubutayu wagenze wareba ubuvumo wabayemo wareba ugasangura ahungabanye ukavuga ati se ubu n'abatazi Imana ko Imana ibaha abana njyewe Imana yampoye iki ari amarangamutima ye gutorero siba ryamutumye ariko yaje mu buryo bw'umunyetoro ruvuga izina ry'Imana n'itorero afite rekomandasiyo bana yemeye ndagira ngo rero nakanguriraga itorero cyangwa se amadini kugira ngo bajye bita kuri iyi miryango ntabwo nabatazi Imana Imana ibahabana kandi kiri ntabwo abantu bose babyara Imana yavuze hari umuntu ushaka agahita atwita akabyara twebwe rero Imana nibi tugize icyitegererezo kugira ngo imirimo yayo izerekanirwe muri twebwe ntabwo umuntu akakwiye kuvuga ngo kuba utarabyara no kudasenga yego mbere yuko tugera kuri mugongo mugari uduhetse Rwanda reka ngaruke gatoya kuri nge nawe ubwo ni hagati y'umugabo n'umugore bategereje urubyaro mudohara abantu usanga bamaze imyaka 10 bategereje urubyaro kandi batarajya kwa muganga bakavuga ati Imana yaravuze tutegereje ko Imana izakora mu byukuri ibyo kwivuza ntibabyiteho ntibabihe agaciro kwonekereza ko kuri mugongo mugari uduhetse Rwanda harimo n'ibyo kwivuza n'ibiki tugaruke none kuri nge nawe hagati umugabo n'umugore umugabo akavuga ati ngenze ko ndi muzima kandi atarigeze ajya kwa muganga umugore ati nanye ni muzima ntibaje kwa muganga cyangwa akavuga ati byo kwa muganga tubyuhorere bakajya mu cyumba gusa bagasenga aho ngaho uratanga ubuhe bujyanama aho rero Imana ikumugisha rwose wagira ngo urerekwa nyuma yuko ntanze ikiganiro nababwiye ko twagize gute twagize urubuga duhuriraho barambwira n'umukozi w'Imana umwe w'umumama wumvise ikiganiro cyanjye ashyira kuri urwo rubuga rwitwa bizera Yesu n'abakozi b'Imana basenga duhuriraho turi gusenga ariko nahise hari ukuntu nca mu gikari nkahamagara umuntu ku gitiki nkamubaza nti se amakuru ni meza nanjye nkabaza nkamuha ubuhamya bwanjye kugira ngo mwibwire cyane ko hari n'aba badashaka amatelefone kumva abantu babuhamagara buriya ni ikintu cy'imbuga abantu benshi nabo ntibagikunda noneho nkamubaza ubuhamya ngo se warivuje akambwira ati oya kubera iki se wivu utivuje akambwira ati ndi gusenga nahita muhugura nkamubwira nti reka nkubwire ntabwo ibyo ari byo ihutire kwa muganga wenda waba ufite ikibazo n'uwo barabuze ubushobozi bw'iki bwo kwivuza ariko ku muntu ubifitiye ubushobozi banza ugende ujye kwa muganga hanyuma numara kujya kwa muganga umenye uko uhagaze dutegereze Imana ariko tuzi uko ikibazo uziko hari umuntu Satani yariganya ataragiye kwa muganga akomeza muri urwo kandi Satani akajya kuzivuza ikibazo cyararenze umuntu abagomba kugira gute akibimenya ukimara kumara amezi wenda hari igihe dushaka tukavuga ngo umunsi ukwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu ariko niba bigeze mu mezi atanu utangira wivuze nayo ni menshi utangire urebe ikibazo ufite hari igihe cyaba ari ikibazo gikemurwa na muganga hanyuma uzamenye ko utegereje Imana iki urebye iki uko bagushubije ibisubizo bivuye kwa muganga hari igihe uwo mwashakanye atabyemera akakubwira ati dutegereze Imana
ntabwo rero biba byoroshye abari ikibazo cyo gusengerwa fideli nakubwiye ngo ntabwo biba byoroshye kandi koko hari abantu benshi bagiye bambwira bati njyewe narivuje umugabo wanjye ntabwo yemeye ko yivuza none se ubwo nivuje bakambwira ko nta kibazo si ufite ikibazo kandi birashoboka ko nawe bamuvura bagasanga nta kibazo bagasanga ni muzima ubwo rero ndagira ngo nkangurira abagabo nkangurira iki abadamu tubanze tujye kwa muganga turebe hanyuma dutegereze imana tuvuga tuti iki kibazo cyananiye abantu cyananiye abaganga imana yonyine niyo ntegereje kuzagikemura ariko umuntu yagize gute azi ibisubizo yavanye hehe kwa muganga imana ibaho umugisha cyane yego tugerere kuri mugongo mugari uduhetse rwanda wowe washaka kubabwira iki imana iguhe umugisha mugongo mugari uduhetse rwanda ni nk'ibyifuzo hano nashakaga gutanga icya mbere fide uko iminsi igenda ihita mbona iyi miryango irushaho kugwira uti kubera iki ntabwo ndi uwa kera ariko nanone sindi w'ubu wa vuba ariko kera hari igihe wabaga ku gasozi ugasanga nta muryango uri ku gasozi ufite iki kibazo ariko none ubu ngubu niyo turi mu murimo w'Imana usanga muri korali harimo abantu benshi yego ugasanga harimo abantu babiri batatu bane batanu ugasanga mu itorero harimo abantu benshi bafite iki kibazo ukabona kimeze nk'icyorezo rero iki kintu icya mbere nifuzaga iyo mvuze ngo mugongo mugari uduhetse Rwanda mba ngiye hanze y'itorero nubwo nabo ababyeyi bacu abayobozi bacu ari abakristo duhurira mu matorero atandukanye ariko iyo mvuze ngo mugongo mugari uduhetse Rwanda mbasohotse hanze y'amatorero ari ubuyobozi icya mbere nifuzaga ku buyobozi ni ukugira ngo turebe uburyo twakumira iki kintu bamona kimeze nk'icyorezo ntabwo mbizi ariko ntekereza ko tubari ukurikije ahantu utuye ugakurikiza ahantu usengera ububona ubaze uko zibarura hose mu gihugu reka ariko mbivuga wasanga umubare utari muke ufite iki kibazo icyo nashakaga kuvuga rero icya mbere ni ukuvuga ngo tugire gute baturebere impamvu y'ibi bintu hari abaganga benshi batandukanye bakora ubushakashatsi mu yandi magambo n'ubusabe nkatwe kugira ngo barebe impamvu itera ibi bintu kugira ngo niho abaho gahunda y'iby'umuntu yakwirinda abyubahiriza abishyire mu bikorwa nicyo nashakaga kuvuga ikindi nifuzaga kuri ubu buyobozi kuri aba babyeyi bacu batureberera nk'uko nabivuze umugongo mugari uduhetse ni ukugira ngo tugabanyirizwe ibiciro reka nkubwire fide kutagira umwana ni igikomere gikomeye narababwiye ngo kiruta ibindi bintu byose ku buryo ufite iyerekwa ukaba ufite iyerekwa ry'uko bizagenda imbere yawe ijambo ry'Imana ryaravuze ngo ukigira Imana ni uko ukinga imigambi yayo iramutse ikinguye imigambi yayo ukabona ko uzagera igihe uzashaka ukabona iki kibazo kirakugwiriye uzi ko utava no mu rugo wakwigumira iwanyu niyo mpamvu rero mbabwiye ngo bafite ibikomere bikomeye noneho muri ibyo bikomere hari igihe umuntu abura iki n'ubushobozi bwo kwivuza umuntu akabaho yumva yakwivuza azi amakuru yo kwivuza ko hari umuntu uwivuza bigakunda ariko akabura iki akabura inzira ikintu nifuzaga rero nifuzaga ko nk'ababyeyi bacu leta yacu ubuyobozi bwacu bagabanyiriza iyi miryango igiciro cyo kwivuza njyewe iyo ndebye amafaranga nivuje nababwiye ko nivuje ahantu henshi hatandukanye nubwo utamenya bakuvuye abari kubera ko wavaga hano ugahita ujya hano ukava hano kandi buri hantu hose bakuvura baguha imiti yawe ni ukuvuga ngo igiciro kiba kiri ari kirekire warinze ubyara ukivuza yewe nageze aho sinkubeshye ndananirwa byatwaraga hari nk'ikizamini umuntu yatangaga muri icyo gihe muri za 2021-2023 gutyo ntabwo ibiciro by'icyo gihe ari by'iki gihe kandi wumve ko n'amavuriro yaje ari menshi noneho hari nk'ikizamini wajyaga gutanga bakaguca nk'2025 yari menshi icyo gihe noneho ubu ngubu ni nko gufata iki imiba yayo cyane ni ukuvuga ngo rero ikintu nasabaga ni ubufasha kugira ngo badufashe nk'iyi miryango batugabanyirize iki ibiciro uburyo bwo kwivuza
uburyo bwo kwivuza ndabizi ko nta koreta itagira kugira ngo idufashe nta koreta itagira kugira ngo idufashe mu buzima bwacu bwa buri munsi ariko nagira ngo sabe ubuyobozi bwacu nukuri badutere ingabo mu bitugu nk'imiryango idafite iki itegereje urubyaro itegereje amasezerano badufashe batugabanyiriza ibiciro bitworohere kugira ngo na wa wundi udafite ubushobozi badufashe tugabanyirizwe ibiciro twipimira amahirwe hamwe n'Imana n'abaganga n'ubuyobozi bwacu bwa leta twagira amahirwe Imana ikagira gute tukabona igisubizo cy'ikibazo cyacu nicyo nashakaga kuvuga ikindi nashakaga kuvuga fideli nkuko nababwiye ababyeyi bagira ibikomere iyi miryango tugira ibikomere byinshi kandi nababwiye ngo dutegereje abana turi mu masezerano Imana yacu ibasha gukora cyane birenze ibyo twibwira n'ibyo twisabira ariko bituma ibintu bituma ikigeragezo kidukaranga ni ibibazo duhuriramo urabona nk'ubu ngubu sinkubeshye tuba twaragize gute tuba twarabanye mu buzima bwose twarakundanye ariko uko iminsi irushaho kugwira ikaba myinshi ingo zigasenyuka cyane ugasanga urabona iki kintu ni nk'ikintu navuga ni nk'icyapa narabwiye ngo hari umuntu yaba ari umukene ariko kubera ko Imana ifite inzira nyinshi shobora kuba nambaye gutya nk'uko wambwiye ngo nambaye neza ariko naburaye wabimenya se ntabwo wabimenya shobora kuba nagize ikindi kibazo Imana igakoresha abandi bantu ariko reka nkubwire iki kibazo hari ikibazo njya nibaza fideli yarababwiye ngo Imana yampaye abantu nibyo koko kandi ndashimira Imana n'ukuri ariko njya mbona umunezero ntari nakakwiye kugira ntawo mfite sinkubeshye kubera iki kubera inshuti zanjye kubera abavandimwe banjye bakiri muri iki kintu umumama umwe Imana imuha umugisha yarambwiye twaricaranye twaravuganye kuri telefone arambwira ngo Franti ngo rega nushaka ujye wishima ngo ujye wishima Imana yakwihereye abantu ujye unezerwa ntukajye wita ku byacu ndangije narambwira nti reka nkubwire uwo mutwaro sindawuruhuka yego ni kwa kuri Imana iravuga ngo idusubize ikagabanya imisonga reka ariko mbivuga ntibanyumve nabi kubera iki none se kubera icyo mutwara ukindiho ndagira ngo nkubwire ngo nzi bikomere biberamo ubu nzi imiryango umugabo akubita umugore uri kumva yarangiza akamwirukana kubera ikintu kubera iki kibazo kikigeragezo reka mvuge kiba kituro ni ikintu umuntu wese abona ni ikintu umwana abona ni icyapa gisomwa n'abantu bose kandi nabwo ubwacyo kikibonekeza mwaryama mukaryamana mwabyuka kikagufata ishati ntunsiga mwajya kurya kikaba cyagutanze kurya mbese ni ikintu mugendana bityo rero bigatuma umuntu wese akufata uko abonye ubara abantu benshi babatuka bakabashyira ku karubanda nk'uko wabivuze bakabatuka abo bantu ntagiye kuri bakaduhimba amazina cyangwa ugasanga umuntu agushyize ku musozi niba wenda ibaze reka ngo urugero rutoya turaturanye n'urugero nguhaye umwana wawe aranyangirije ntamase kunyangiriza anyangirije ndabikubwiye nkaho wavuze ati nsabye imbabazi mbabarira kubwo uyu mwana ahubwo ukumva ko ari urwango mfite ukashyira ku karubanda wa mugore utajyara wa kikwe akagutuka bikomeye cyane ngomba we ntamuhugira kuko utagira umwana uzi igikurikiraho ntashobora kuvuga n'ukuri aragenda agapfiramo imbere akavuga ati ningenda akumva ko abantu bose bafite abana bari mu isura ya wa wundi wa mututsi akavuga ati ningenda ndaba nihaye isi aho ngaho bigatuma ntagikurikirana igira gute agira ikintu nifuje kuri mugongo mugari uduhetse Rwanda ni ukugira ngo habeho gukurikirana iyi miryango ihohoterwa ikorerwa byo gutukwa ku karubanda ntabwo ari umuntu uba warabihisemo hagira amategeko ahana iki aba bantu bagira gute bapfobya aba bantu bakabatesha agaciro ku manywa y'ihango ku mugaragaro bakabateza isi nabyo biri mu byo nabasabye ugasanga umugabo yirukanye umugore kwa kundi imiryango babigizemo uruhare akamwirukana ibaza twarasezeranye tuzana twese dusenyera umugozi umwe mu gihe cy'imyaka y'ubwumvikane wenda turubakana tuzana iterambere ry'urugo yarangiza akakwirukana nta nteguza warangiza nawe kuba ikibazo ufite
ukirinda kugira gute kujya kumurega ukavuga uterekana igendera nigira iwacu urumva ubusezerewe ntushobora kujya mu buyobozi ngo usaba ubutane cyangwa se umugabo nzu muryango umwe umugabo yabasabye umugore aramubwira ati sinyira hano ko dutandukanye yagize ikibazo cyangwa se agira ikosa ryo kubara muciye inyuma ajya kubyara hanze arangije noneho aje no kumutera mu rugo ngo nibasinye bagurishe ngo batandukane urumva ari igikomere gikomeye nta gikurikiranwe uwo muntu aramukubita inkoni akamubabaza akamukorera ibintu bya mfurambi mu bintu rero nategereje mu byifuzo nahaye umugongo mugaru duhetse ari wa Rwanda iyo mvuze gutyo bavuze abayobozi bakuru bigihugu cyacu cyangwa se ubuyobozi bwite bwa leta abafite mu nshingano zabo kugira ngo bakurikirane iyi miryango ikindi inyigisho nyinshi zituma aba bantu bava muki mu kintu navuga ngo nakazitiro mu bwigunge mu kato bakava muki mu kato bakibona mu bandi bantu bakumva ko ni ikibazo yego ariko si ikibazo udashoboye kubonera igisubizo byagenda gute fide nuko giharira imana ugakomeza ubuzima busanzwe ndabizi nakubwiye ngo iki kiganiro birashoboka no kuri commentaire birashoboka ko nabibona abantu bakantera amabuye bakavuga bati mudogo nuko wabonye urubyaro niyo mpamvu uri kuvuga ibyo ngibyo ntabwo ariyo mpamvu nukuri kandi ibi bintu mbifiteho amakuru reka nkubwire fide ndabizi ko igihe kizagera iyi miryango ikisanga kuko ni amakuru ufite ku mana ntabwo napfuye kuza gutya gusa numvishe ijwi ry'imana uyu ni umurimo imana yampamagarire ndabizi tuba turi mu kato gatandukanye maze iminsi ubu mbafite icyifuzo sibyo mbafite icyifuzo cy'uko imana yamfasha nkagera kubi tangazamakuru byinshi nkavuga iki kintu nkabavugira imana yambwiye ko ndi umuvugizi n'amasezerano imana yampaye kuva na kera nkibaza uko nzabavugira kandi mbwira ko nzavuga mu gihe gikomeye fideli ntabwo babyoroshye hari igihe wenda abantu babazi ko kuza ku macano ari fiyeri njye ntago ari uko bimbereye ni umurimo ndi gukora imana yampamagariye nzi ntabwo ibaze nk'amashuri yanjye ndinde wo kuvuga ku macano nababwiye ko nize primaire kuza gutinyuka kuvuga ibi bintu ni umurimo w'Imana ni ubutumwa Imana impaye ni ukugira ngo nigigishe Imana impaye ntihitimiyemo ngo nkoreshe kuko ibyo ari byo byose ni umugambi w'Imana ndagira ngo rero hatagira umuntu ugira ngo mbereho kumukomeretsa cyangwa se kugira gute kumusunikira mu gahinda ahubwo ndashaka uburyo kitwagira gute twagasohokamo hamwe no gusenga no kwinginga Imana hamwe no kugira gute gukomeza ubuzima busanzwe Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Amen. Ndagira ngo mbwire iyi miryango. Bene data, kurwana intambara ntabwo ari ugusakuza. Iyo ndirimbo narayihimbye. Ahubwo ni ukugira gute. Nababwiye ko nta usangira n'undi kigeragezo. Buri wese yereka gusomamo agahinda ufite. Umuririmbyi wa ambasadasi yigize kuvuga. Aravuga ngo hari byinshi uhura nabyo. Bikagukomeretsa umutima ngo irabizi kujya ukanguka icara ku gitanda cyawe iriya ndirimbo bajyaga bayiririmba nkumva bambonye kuko inshuro nyinshi iyo turyamye ibibazo bitubana byinshi ubona ntabwo dusinzira nk'abandi kubera iki kwitekerezaho kuvuga utari komana noneho bakavuga abandi ukagira nk'umuntu ugwa kato cyangwa se akagukomeretsa akavuga ati sha mwana njyewe ntabwo nzahambanwa ikara urumva ugasanga aragukomerekeje tuba dufite ibibazo byinshi ariko nanone reka twishakemo igisubizo tutereka abantu ko tubabaye reka ariko mbivuga ubushize naravuze ngo inganya cyane iganyira n'uvuga ngo wa iyo uganya cyane cyangwa ukavuga ibibazo by'ahantu habonetse hose bituma umuntu agufata uko utari reka dusenge Imana ubundi twishakemo igisubizo natwe ubwacu n'ukuri ujye uririraho abantu batabona niko navuze ngo wirira wihogora ushobora kurira ntagira ukubona ariko iyo uhogoye uzarebe niyo uruhinja rwarira mu baturanyi uhita ubyumva kubera iki aba yarize cyane rero narabwiye ngo wirira wihogora kurira birashoboka na bibiri irabyemera ko wararurira mu gitondo impundu zikavuga rero nagira ngo sabe umubyeyi wacu aribwo buyobozi bwite bwa leta ababyeyi batureberera inshuti z'umuryango rwose babe hafi y'iyi miryango bafashe abantu niba ari gutanga ubukangurambaga niko babivuga yego narababwiye ngo nzajya mvuga mu mashuri yanjye make namwe nk'abanyabwenge mujye mushyira hehe mu bwenge gukora ubukangurambaga
ku buryo imiryango iva mu tuzitiro ku buryo imiryango iva ahantu iri yihugiyeho ku buryo imiryango yisanga igategereza Imana ifite ibyiringiro hanyuma undi bakagira iki gikurikirana natwe twisanzura natwe tukagira ibiterane wenda n'urugero ku makuru b'amadini natwe tukajya duhura natwe tukumva hari iyo umuntu reka nkubwire fide icyo kintu kibikomere na gikomejeho kandi n'ukuri pe hari iyo umuntu aba agambiriye kukubwira neza pe ariko kuko gikomere ufite igikomere ugahita rya jambo avuze ukaritura kura mama abantu bajyaga bambwira ngo ariko mudongura byibuha gukubyibushye cyane so numva ko abimbajije kandi ko umuntu mushobora guhura uri muto ntabwo ari igitangaza kuba yabikubaza ariko kubera igikomere wifitiye ugasanga aravuze ati iyo bavuze ko umuntu abyibushye ntabwo bakibyaye mubizi ko babivuga ugahita ari byo bikagukomeretsa nigize mbabwira ukuntu najyaga mpura n'abahanuzi umuhanuzi akampanura akambwira ati Florenti uku kwezi urasaminda rwose uyu mwaka narangiza nkabwira satani satani we n'ubutari ubugarakeye ndabizi ko Imana izagira gute izankura ubyaro rero ndagira ngo isi yo muri rusange ibyo nibyo nifuzaga kuri leta kuba yareba ikibazo impamvu y'imiryango iri kugura mu bafite inshingano za ni ministeri y'ubuzima ubwo ngubwo kuba ministeri y'umuryango cyangwa abandi badutera inkunga bafite ishyaka ku mutima aba babyeyi bakadufasha ikindi ntari mvuzeho kuri njyewe nawe hari abantu Imana iteka reka ariko mbivuga naryo ntiribakomeretse bene data bakundwa nshuti z'umusaraba Imana iyo umuntu avuyeho undajyaho twese Imana iratureba kandi iratuzi mwene data Imana yahaye urubyaro mwene data Imana yashubije ukaba Imana ikaba yaragukoreye ibikomeye igukwe kuri uyu musozi ntukibagirwe ngo nuhumurize no miryango ntabwo ari ugushima Imana ngo tuvuge ngo haleluya haleluya ngo Imana Bibiliya ivuze ngo numara kurya ugahaguka ntuzibagirwe ngwino umenye ko abandi bakiriyo mu bikomere bajya bagira ni ukuri ibyo ndi kubibabwira nyuma y'uko nanze ubuhamya kuri SINAI bagira ibikomere y'uko abantu babibagirwa kandi baba bakeneye ko babana nabo bakabana nabo umunsi ku wundi bakabwira ati sha Imana yakoze mukomeze mwihangane Imana izabikora ukamubwira amagambo agira hari igihe rero bagenda bakiryamira ugasanga abantu bagize gute bavuze bati yarashubijwe nyine aribagirwa twiciyeho ndagira ngo abantu mwese Imana yagiriye neza igaha iki urubyaro twatumaze igihe ku misozi mwese nimuze dufate bene data tubafashe gusenga nabo Imana ibagendere kandi babone ko turi hi tubasindagize tubasindagize tubamenye ko turi hafi yawe icyo ni ikintu nabasaba ubundi Imana izatugira neza tuyitegereze twihanganye kandi twizeye ikindi wenda nari nasabye ubuyobozi uretse ko kitoroshye ariko nubwo cyabakomerera mu ijuru hari Imana Bibiliya ivuze ngo umuntu nagira ishyaka ry'ibyiza azemerwa yego impamvu navuze ko gikomeye ni iki natekereje ko gikomeye ni iki nifuzaga ko ubuyobozi bwacu buramutse bubikunze bubishimye cyangwa bukabona ko nta mbogamizi n'imwe irimo numva habivuriro ivuriro abantu bagana tukamenya ko ari ivuriro umuntu akemuriramo ikibazo cy'iyi ngingo cy'iki kibazo dufite wenda urabona hari igihe umuntu avuga ati ngiye kwa Nyirinkwaya nibyo koko kandi nabo batugiriye umumaro ngiye hehe ahantu henshi turashaka Dr. Byanka adufashe muri ubu buryo ugasanga ahantu henshi umuntu arajyaho azi cyangwa yumva hakaba n'ugarukiye hafi kandi wenda ari bujye kuri ikibazo cye cyari gukemukira kure rero nagira ngo mbasabe niba nta kibazo niba byakunda niba byashoboka habeho ivuriro aba umuntu ave mu iburasirazuba avuga ati ngiye ahanaha kuri iri vuriro umuntu ava iburengerazuba avuga ati ngiye ahanaha kureba iri vuriro niryo ridukemurira ibibazo byacu dufite niryo tugana nacyo nifuzaga ko ababyeyi bacu abayobozi bacu badufashamo hakazaba ivuriro rishinzwe kugira gute gukurikirana iki kintu hanyuma tukareba ko Imana yatugirira neza ikaturengera ikadufasha numva rero kubw'iki gitabo ntago nsobanuye ibintu byinshi cyane ariko nzi ko Imana izatugirira neza kandi Imana n'ubundi iradukunda ntabwo itwanga muri ubu butumwa ubukomeye cyane wenda mvuze mu magambo make icyambere ni ukwiyakira mu buzima tubayemo tukiyakira ukajya uririra ahantu hiherereye umuntu wese atagomba kugusomamo umubabaro ufite
Imana idufashe. Ikindi nuko nkuko nabivuze abantu birinda kuduha kato, abantu ngo batufateho ijambo umwanya munini, batwandagaze turi abantu b'ababyeyi bubatse biyubashye. Ni ukuri Imana idufashe kugira ngo itugirire neza buri wese, azamure icyubahiro cy'Imana, ivuge ko natwe amenye ko Imana yamuhaye abana, natwe iradukunda. Ntabwo ari ibihano, cyane ko hari n'abantu batazi Imana, Imana iba yarabahaye. Ikindi ni uko ubuyobozi bwacu bwadufasha bagashyiraho itegeko ribiko. Ni ukuri abantu benshi bararushye fide, ndagira ngo nkubwire ngo bafite ibibazo bikomeye bitewe n'iki, ni n'amagambo asharira mabi no gutotezwa, umuntu akagufata wakakwirukana nta gikurikirana, kandi nawe uri mu kato kawe bwawe, uri mu kazitiro utatinyuka kujya kumurega, ukavuga uti nimurega noneho kwa rubanda baranseka cyangwa barantera amabuye. Habeho gikurikirana cy'iyi miryango. Iki gitabo wirira wihogora, umuntu ashobora kuba yakibona gute? Mudo ufiteho kopi nyinshi cyangwa ufite nk'ahantu umuntu yakibona uburyo buri online? Reka nkubwire rero fideli, no kuri ntimukajye muntera amabuye, ariko ntabwo mbashaka ko umuzi wo gusharira umera kuri njye ngo abantu benshi bahumane. Niyo mpamvu mba ngira ngo ntagira umuntu sesereza cyangwa mbangamira, ariko ibi nakoze nabikoze mu bushobozi bwanjye buke. Ni ukuvuga ngo umuntu aramutse agishatse, uretse kuba nakimuha akagifotora, nicyo namumarira. Naho ubundi nta bushobozi mfite bwo kuvuga ngo ngiye kubitura ngo nkore byinshi mbishyire ku isoko, ntago nabishobora. Tureke gukomereza cyangwa se duhaguruke dufatanye kurwanya ihohoterwa rikorerwa imiryango itegereje urubyaro, tubasigasire, tubabere abo mu maro. Imana izaduha umugisha. Karibu no kuririmba mama. Iyi nzira urimo nayinyuzemo, umusozi uriho narawutereye, gikombe unyweraho nakinywereyeho, ubushake bw'Imana nasanze burura. Iyi nzira urimo nayinyuzemo, umusozi uriho narawutereye, gikombe unyweraho nakinywereyeho, ubushake bw'Imana nasanze burura. Wirira wihogora, sinagiye sinagusize, umutwaro twikoreye dutegereze ikizakora, dutegereze ikizakora, dutegereze ikizakora. Reka dutegereze icyo Imana izakora, kandi ntimurire, ntimucogore, ntimuhogore, Uwiteka aracyakora kandi imirimo ye iracyahari. Mudogo, turagushimiye kubw'ikiganiro cyiza uduhaye, kubw'inama nziza watanze, kubwo guhumuriza abantu. Imana y'amahoro iguhe umugisha, kandi umuhate wawe si ubusa ku Mana, nutagusari uzasarura. Dushimire umuntu wakurikiye iki kiganiro, twizere ko yungutse byinshi byinshi. Kandi Mudogo, turacyari kumwe, uzakomeza kugenda utuganiriza byinshi. Imana yagushyizemo ibintu byinshi cyane, kandi mu by'ukuri ugomba nyine kubitanga, kuko Imana yaraguhamagaye kandi yaraguhagurukije. Amen. Imana iguhe umugisha cyane. Reka dushimire umuntu wese wari kuri iki kiganiro, kandi ushobora kugisangiza bagenzi bawe. Uzi ufite iki kibazo cyo gutegereza urubyaro, mu by'ukuri wakimusangiza kugira ngo nawe yumve uwo butumwa, hari icyo bwamufasha, hari icyo bwamugezaho. Mudogo, waduha nimero yawe ya telefone. Yesu rero abampere umugisha, ndabashimiye mu izina rya Yesu. Kandi nongera kwibutsa abakunzi ba SINAI TV n'abakunzi bankurikira, inshuti nyinshi bambwira ko bankunze, kugira ngo komantere zabo ndazishaka. Narababwiye ngo tugomba kugira kumenya uko tugendana, nkamenya se birabafasha, ariko nta mpamvu n'imwe Uwiteka ari mu ruhande rwacu, mu bisho wacu ntawe. Imana ibahe umugisha. Nimero zanjye za telefone ni 0785 580 1850. Kasubiremo 0785 580 1850. Imana ibane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Mwakongera mugasenga Imana, mugasengera umuntu wari uri kurira, wari uri guhogora. Imana ikongera ikamwambika imbaraga, kandi mu gihe agitegereje akaba akomeye.
Mana data twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu turagushimiye mana yacu uri mu ruhande rwacu mubisha ntaho yava turagushimiye kubanye natwe muri iki kiganiro cyiza ndabizi neza yuko uri mana ya hafi na kure ntago byoroshye bishoboka twava mu Rwanda tukajya no mu bihugu byo hanze kugira ngo tuvuge imana tuvuge imirimo ikomeye imana yakoze cyangwa se dutanga izinyigisho ariko kukubuza imbere yacu ndabizi ko aho amaguru atarahagera mwami ubasha kugeza ibi biganiro n'ukuri abantu benshi bakabikurikira kandi bigatuma abantu benshi baruhuka bityo rero ndagushimiye kuko ari wowe uhamagaye isinayo ukayishyiraho nabyo n'ubuhamya bukomeye ndabizi kandi byose bigaragaza imbaraga zawe bityo rero kubwo iki kiganiro turagushimiye uko kigenze n'ukuri ndasenze kugira ngo abantu bazakibona bazaruhuke abantu bazakibona bizabongera intege mu bugingo dukomeza gusengera imiryango kugira ngo mwami ubuhamya bwaratambutse nabo barabubonye kandi twumvishijwe ryawe ikindi tugusabye ikindi cyifuzo dusaba no kugira ngo dufashe amarira manu duhanagura amarira kandi n'ukuri ukora imirimo ikomeye utanga abana muri iyi miryango kandi ukora imirimo ikomeye wigaragaza wesha icyubahiro n'ukuri izi nyigisho dutanze abantu babashe kuzumva no kuzihaga ciro turashaka kugobotora iyi miryango mu kazitiro k'umubabaro mu kazitiro k'agahinda mu kazitiro k'amaganya mu izina rya Yesu kandi buri kiciro twavuze hano kigomba gufata iya mbere mu gushyira imbaraga muri buri kiciro icyo twayisabye n'ukugira ngo ubwawe ubemeze wemeze uyu mugabo n'umugore urwo rwari rugiye gusenyuka ubaha amahoro mu izina rya Yesu ugira icyurema hagati yabo wemeze iyi miryango aba babyeyi n'iyi miryango ubasange ubahugure bigisha uko bakwiye kwitwara kuri iyi miryango usange amatorero atandukanye ubemeze icyo gukora turasenze ngo umugongo mugari uduhetse ubafashe turabizi ko nubundi niwe warabashyizeho ubaha ubwenge muri byose turagira ngo basange n'ukuru batere inkunga nk'uko natwe dusaba inkunga kuri bo turinginze cyane nawe mana kugira ngo batere inkunga kugira ngo natwe abashe kutugezaho inkunga yabo urakoze Kristo isi yose muri rusange imiryango ahuri igirire neza ukuboko kw'Imana isumba byose kubane nayo kandi ugire icyurema kuko ari ukire mukagikomeza amasezerano yawe nasohore muri aba babyeyi muri iyi miryango natwe nitwumva amashimwe tuzagushima kandi mu gihe dutegereje igisubizo cyawe cyiza icyubahiro n'ubutware n'ibibi byahereye none ukageza iteka ryose mu izina rya Yesu amen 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 ibiganiro bya SINAI TV birakomeje ukomeze ugumane natwe turakana subscribe cyangwa se abone ubikore kugira ngo ubone ibindi biganiro bikurikiyeho ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhamya ndetse n'ubutumwa bwiza buhembura umuntu wawe w'imbere amahoro y'Imana akomeze kubana namwe shalom shalom.